Bombori bombori. Igihugu cyacu dushaka amahoro, dushaka umutekano, turabishyigikiye, turabiharanira, turabikorera, niko bizahora, nta n'uzaza ngo abitobange hano. Urabona abantu bafite ibitekerezo, bafite indangagaciro, bafite urumuri, Ingabire ni umunyarumuri, ntabwo ari umunyamwijima. Abo bantu Kagame abatinya nk'uko umuriro utinya amazi. Abantu badafite ibitekerezo bizima bari aho badafite agaciro, abanyamahanga bakaza kuvuga ngo nibo bakwiye kuba batorwa nk'abayobozi b'u Rwanda, bazajye kubatora babashyire iwabo. Victoire Ingabire ntari kwiyamamaza, Frank bahanganye ntiyigeze amuvugaho, Mpayimana bahanganye amatora ntiyigeze amuvugaho, ari kuvuga umuntu witangira ibitekerezo n'umubyeyi. Bazajye kubagira abayobozi b'iwabo. Intore, intore ni mugabanya induru mu rukiko rwa Gahenerezo. Niko Kagame wakariye urukiko, wagize ngo turacyari mu bihe by'amatora. Izo njiji, abo banyiranabi, abo bamacakubiri, bazabatware babatunge abe ari bo babayobora. No, Kagame n'umugabo nanjye ntavumbye. Umugabo afite nanjye ndamufite, icyo ntafite ni ukwica. Ariko nta kindi andusha. Yenda basaba ko twambara tugakenyera, tugakomeza inzira turimo, tukanga ako gasuzuguro ka bamwe batuzanamo. Kimwe na wa wundi wavuze ngo azambike interahamwe z'ubundi bamanuke. Kagame n'intore zawe, ndongera kubasaba kugira ituze mu rukiko rwa Gahenerezo. Ibi ntabwo ari ibihe byo kwiyamamaza, aha ngaha twaje gukemura ikibazo gikomeye. Hanyuma dutega amatwi. Uru rukiko rwa Gahenerezo ntabwo ari urukiko rw'amacakubiri, ni urukiko rubereho kunga Abanyarwanda. Nimukomeze ibi ngibi, ndabasohora. Nagira ngo dutangira urubanza rw'uyu munsi mu rukiko rwa Gahenerezo, tubanze duhe icyubahiro umuvandimwe wadukuwemo muri iyi minsi, uwo nta wundi ni uwo murwanashyaka Intore Muzindi. Uwo ngo akaba ari nta wundi ari umuvandimwe dore imbogo wadukuwemo n'ababisha muri ino minsi. Mukaba mubizi neza ko yari nawe yari intore. Bityo rero mu kumuha icyubahiro hano mu rukiko rwa Gahenerezo, reka dufate umunota wo kwibuka intore dore imbogo. Murakoze. Nibyo koko umuvandimwe dore imbogo, nta gushidikanya ko yadukuwemo biturutse ku bugome bwa bamwe mu ntore ziri aha ngaha. Intore ni mugabanya ubugome, ubu bugome bukomeje bukaba ari nabwo bwatuzanye muri uru rukiko kuri uyu munsi. Kuko n'ubundi intore nkuru muri mwe nayo irashaka kongera gukora amabi nk'ayakorewe dore imbogo. Hanyuma dutega amatwi. Intore nimugabanya induru, nimugabanya urusaku mu rukiko rwa Gahenerezo. Hariya ku ruhande rw'ibigarasha matata niko Rosemary, mugabanya akavuyo. Uyu munsi rero hano mu rukiko rwa Gahenerezo tugiye kuburanisha urubanza ruregwamo intore zirusha intambwe, ndavuga Paul Kagame, abashinjwa ibyaha bikomeye by'ubugizi bwa nabi bwibasira, byaba na ngombwa akaba yanogonora Madamu Ingabire Victoire Umuhoza. Urukiko rwa Gahenerezo rwakusanyije ibimenyetso ndetse rukaba rufite n'abatangabuhamya kuri iki kirego. Dutangira
urubanza rw'uyu munsi ndongera gusaba umwanditsi w'urukiko rwa Gahenerezo kwandika buri kana kariko kose. Yee, nibiba ngombwa nucira byandike. Gira ni message gamari kwa barabicanye. Inchurebyiri. Mushura singahe? Inchurebyiri. Rosemary, tangi tuze mu rukiko rwa Gahenerezo, nukomeza kuzamura urunwa, ndagusohora, ndagusohora. Yari komana yari. Twagushije shano kwee. Hey kambanda, nuza nibyo kubura umunyamategeko? Hey, nabwo amategeko yarusha bomburi bomburi. Yari komana yari. Nukomeza ibyo ngibyo, ndakwereka umuryango uri cyangwa binabaye ngombwa umuntu yakunyuza mu idirishya. Ariko mana yanjye, mutange ituze urukiko rukora imirimo yarwo. Dutangira rero, nagira ngo duhe ijambo umwe mu batanze iki kirego mu rukiko rwa Gahenerezo, atubwira impamvu yatanze iki kirego, avuga ko umwe mu ntore nkuru Paul Kagame ngo yaba ari gucura umugambi mubisha wo kwirenza Ingabire Victoire. Oya, bidatandukanye nkuko ejo bundi byagendekeye dore imboko kimwe n'abandi yagiye yirenza. Hari inyuma matata, ijambo ni ryawe, ariko nturondogore dore ugira amagambo menshi. Ndagira ngo rwose ngaye Paul Kagame mugaye kubona nk'umuntu mu rwego arimo yihanukira agafata umuntu w'umubyeyi waje kumufasha, waje gufasha abanyarwanda kubaka igihugu kigendera ku mategeko, igihugu kigomba kuba mu mahoro, haba hagati y'abanyarwanda ubwabo n'ibihugu duturanye. Nicyo cyamanuye Victoire Ingabire, ni umunyamahoro. Uru rubanza noneho rw'uyu munsi ndaruca gute? Niko matata uti Ingabire ni umunyamahoro, none ukongera uti Kagame ashaka kumwirenza, ubwo sibyo birasobanutse? Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ni umubyeyi wahagaritse imirimo yakoraga, ava ku kazi ke yahembwaga ameze neza, asiga umuryango we mwiza cyane umubereye n'u Rwanda, ajya mu Rwanda agiye gufatanya n'abandi kugira ngo bahindure ibintu mu mahoro. Yabonaga intera birimo gufata ari intera ahubwo ijyana u Rwanda ahantu habi. Oya, ntabwo ari byo. Niko Kaga, reka kubikura utwe undebe hano. Ndeba mu maso. Ibi bintu matata avuga nibwo bwa mbere ubyumvise? Birantangaje kuba ari Kagame. Va muri ibyo, bigutangaje iki? Nakubwira ko ntabizi. Urukiko rwa Gahenerezo rukeneye kumenya gusa niba ibyo matata kureka hari icyo waba ubiziho. Nakubwira ko ntabizi. Kagame, uravugisha ukuri ntabyo uzi? Birantangaje kuba ari mbibazwa abantu hano mu gihugu bifataho ntawe urabimbaza kandi bafite uburyo bwo kubibaza. Ariko umva kandi, none wabibazwa nandi mu gihugu bose warabateye ubwoba warabamaze? Subiza ibibazo by'urukiko rwa Gahenerezo. Ndabizi neza uri intyoza mu kwijijisha, ndagira ngo nkubaze iki kibazo. Ese ubundi Ingabire Victoire Umuhoza uramuzi? Ingabire suye, ariko twagiriye imbabazi akavamo. Umva ngurijijisha ukigira nkaho utamuzi. Twagiriye imbabazi akavamo. Ngo imbabazi ra ngo mwamugiriye imbabazi? Komeza. Mu gufungwa yari afunzwe, ubu nuba bakirimo ariko hasohokeye. Kagame, niyo neza yitura abanyarwanda. Reka kwitwaza ngo wamuhaye imbabazi, kuko imbabazi zawe ni nka za zindi zabihehe. Ahubwo sobanura urukiko rwa Gahenerezo imigambi mibisha umuteganyiriza. Buriya kugira mu matama Kagame kutwamoye. Amaherezo yo ntabwo azaba meza, uramwihorera akarwana n'ikimurimo kibi kikaba aricyo kimugiraho ingaruka. Uvuze ngo iki? Ongera ubivuge mbyumve. Amaherezo yo ntabwo azaba meza. Rosemary, ko bya bintu bitoroshye? Iriya ni message Kagame ari guha barabicanye be. Inshuro ebyiri. Uzi ko ibyo uvuga bishoboka kuba ari byo? Ngo amaherezo ye Kagame rwose afite ijoro rwo kukwica. Arabizi neza ko yamaze kukwica, abantu barasakuza mu gihe cy'amezi atatu bakaba barabyibagiwe. Yarabyivuga. Inshuro ebyiri. Inshuro ebyiri zose abakome baragwira. Niko kamba aho ngaho mu nguni. Wowe ndabona wamanitse.
yamanitse akaboko niko wowe umenyeri ibintu by'abantu bagira ubugome ariko mana yanjye kagamo uyu wamugereranya gute twagushije sano kwenye twibuke ko bisaba kuba urwaye mu mutwe nta mudikteta ushobora kuba muzima kamba none mukaba mwanzaniye umurwayi wo mu mutwe mu rukiko rwagahereza ngo umucire urubanza kambanda umurwayi wo mu mutwe ntago wamuzana mu rukiko rwagahereza ngo umujyana ikara yesi mu bitaro by'abarwayi bo mu mutwe umunyagitugu komeza umunyagitugu bivuze uburwayi buri psychological mwanzaniye umunyagitugu ngaho komeza byose ndaza kubimenya kugira ngo uwo munyagitugu ugombye kwemera ukanemeza ko nta wundi muntu ushoboye ni wowe ushoboye iyo niyo mpamvu yanze ko ingabire n'abandi banyarwanda babishoboye bashobora kwiyamamaza kimwe nawe mu matora eske komeza ku buryo mushobora kujya kumva mukumva Victoire Ingabire baramwishe eske iyo turi kubona kwa Kagame yaba ari gusezera yaba bya ibintu bya matora kwezamura ku 19 na byaba bifitanye sano na bya bindi nkaba Habyarimana yevuze ngo ni kinani ese kamba ugira ngo uri kure y'ukuri none se ntabwo wumvise ko ahamagarira intore ko zigomba kwambara zigakenyera ubundi zikamanuka ntabwo ari igitangaza oya ntabwo iyo umuntu witwa umukuru w'igihugu avuga amagambo nk'ariya kuri kamera ku buryo mushobora kujya kumva mukumva Victoire Ingabire baramwishe Victoire Ingabire baramutse bamwishe abanyarwanda mwakora iki ndagiye Habyarimana Kagame yarirashe imbaga z'abanyarwanda zirapfa n'abakungumani isi abantu barapfa n'ubisi yaracecetse Perezida Paul Kagame ni umuntu wari ukwiye kwicara akiga bakamwigisha kuba umuntu aho kugira ngo abe inyamaswa mu bantu arashaka kwitwara kinyamaswa imbere y'abantu bose hari abana bafunzwe mu ishyaka rya Darufa Murinzi bazira yuko basoma igitabo intore mugabanye induru twumvikane mu rukiko rwagahenerezo nibiba ngombwa ndabwira Kagame nabo babwira mureke gusakuza hari ubwo basakuza ngo baguteshe umurongo uve ku byo wakoraga muzabareke bapfurwa bapfuye na Kagame amaze gutubwira ko gisakuza muzabareke bapfurwa bapfuye na aradututse nasoni Kagame ni igiki reka njyewe nta mikino ahangaha niko Rosemary ishyira intebe hasi kugiye kurwana mu rukiko rwagahenda aka ni agasuzuguro k'indenga kamera reka njyewe nta mikino ahangaha wajya ntabwo mu rukiko rwagahenda nshya ntabwo barwana Rosemary wajya ibi ngibi ntabwo byemewe aka ni agasuzuguro k'indenga kamera ibi ntabwo ari byo Kagame ujya kubwira umugore ko ari we usakuza ntabwo ntunze ntungaburira ujya gutunga umugore wawe umubwire ko asakuza abantu nyabuna Paul Kagame bati umugani ngo nyamwanga kumva ntiyanze na kumva biriya ni ibintu biciriritse ni isabanyabuhanga riciriritse ryo kuri nivo hasi ibigarasha mu rurukiko rwagahenereza mutange ituze ndagira ngo uyu mwanya duhe nyirugi uvugaho ko niba ngombwa bazamwirenza hanyuma nawe abaho ubutumwa bwe aho ni naho urukiko rwagahenerezo ruri buhere rutanga imyanzuro y'urubanza rw'uyu munsi Ingabire kurama amadarubindi ushyire bibiliya hasi hanyuma nawe utubwire ubutumwa bwawe bw'uyu munsi mfashe uyu mwanya ngo mbashimire mwebwe mwese muri iyi minsi mwafashe umwanya mukanyandikira mukampamagara cyangwa se mugakoresha imbuga nkoranyambaga mu mpumuriza ndagira ngo mbabwire ko nkomeye urumva none ko ukomeye ukaba nta kibazo ufite waje kumara iki muri uru rukiko Victoire Ingabire ni umuntu udasanzwe ni umunyepolitiki udasanzwe matata tanga ituze mu rukiko rwagahenerezo komeza Ingabire mwese mwihutiye kumbera akabando njye natukagwa ko ndo akagore gato kava mu bajenosuderi kandi kazarangira nabi niko icecekere mama niko Ingabi baragututse ngo uri akagore gato kava mu bajenosuderi kandi kazarangiza nabi akagore gato kava mu bajenosuderi kandi kazarangira nabi oya ibi
kira rutana aho kwanika amagufa naba kagore gato gose ese ubundi ngabe ubundi wowe ukora mu nganzo nawe ukamutuka munze kubivuga uburere natojwe harimo kubaha abanduta n'abayobozi cyane yo bari mu yobozi bwo hejuru n'igihugu umva kandi ngabe rutangiye kuzana ibyo muri bibiliya no muri korani abantu kudahuza ibitekerezo ntibivuga guhanganisha ibitutsi no gusebanya ngabire hano ntabwo ari mu rusengero hano ni mu rukiko rwa gahenerezo dukwiye kwitoza gukora politiki irimo ubwubahane tukagendera ku makuru atarimo inkuru z'amakabyankuru cyangwa inkuru mpimbano ibyo uvuga nibyo ingabire ibyo uvuga nibyo ese kaga kompano komeje kubikurutwe gabanya kubikurutwe ubungubu ibyaha byose bari kukurega hano mu rukiko rwa gahenerezo biraguhama reka kuntu urumburira kagame uribuka ko nazi kukureba twabonanye nawe mbona nkubona amaso ku yanyu tariki ya 27 z'ukwezi kwa 8 mu 1994 Paul Kagame naje kukwirebera watwakiriye i Kanombe muri ka aeroporo ka kera kazipi oya ntabwo ari nakubwije nani na rimwe nkubwira mu maso ku yanyu ndamubwira nti kosora niko mata subira ngo wamubwiye ngo iki ndamubwira nti kosora kosora sarabyumva imyaka 30 amaze ku butegetsi yatabatobye igihugu turirwa dututuba inyuma y'igihugu ndamubwira nti kosora nabimubwiye ko barimo kwica abantu ko barimo gukura abantu mu matagisi barimo gushimuta abantu barimo gufungira abantu matata gabanya amagambo uravuga amagambo menshi abantu barimo gukora urwica rubuzo urukiko rwa gahenerezo rukeneye kumenya ibi bintu kuko wabimubwiye kuri telefone wemubwiye ku cyombo cyangwa wateze igitega kugira ngo kibimubwire nabimubwiye imbona nkubone namubwiye ibi bintu niba utabikosoye njyewe nkwijeje ko tuzafatana mu ngoro niko kaga ndeba mu maso niko ibi matata avuga byabayeho oya ntabwo ari byo ugize ngo ntabwo ari byo ntabwo ari byo cyangwa n'amatata ntabwo muzi oya ese mata ubwo ngubwo uri mu biki uriya ngo urashaka kumufata mu ngutu reka njyewe nta mikino ahangaha matata ibyo ngibyo ntabwo birimo hano mu rukiko ibyo ntabwo birimo nta soni kuko mbona se mutangiye kugigirana ntabwo byari birimo roza roza shyira hasi iyo ntebe niko kagame ni iki ashyira ariko mpande yanjye no kagame ni umugabo nanjye nkavuga kagame ni urukiko rwa gahenerezo bombori bombori bombori